n'intwaro yagize uruhare rukomeye mu mateka y'isi ariko narwo ni uruhare rutavugwaho rumwe kugeza ubu igihangano cyasingijwe ariko kiranavumwa intwaro yitwajwe n'intwari zitabarika ariko inacigatirwa n'inkora amaraso zo ku rwego rwo hejuru isi yamenye aba bose kimwe n'iyi ntwaro ubwayo ibikorwa by'intambara bifashishijemo iyi ntwaro byiza cyangwa bibi bibari ku mutwe gusobanukirwa n'iyi ntwaro no kumva neza amateka atari make mu isi dutuye Avtomat Kalashnikov AK-47 Kuki ariyo mbunda yitwaje n'abasirikare batari bake mu isi ifite uruhare kimwe mu ntambara zabaye mu mateka y'isi kuva ihimbwe kugeza ubu yakwiriye isi ite byinshi mwagarutseho nibyo tugiye gukurikira muri iki kiganiro ni ikiganiro ibirari by'ubutegetsi ingano y'iyi ntwari haburu yitunzwe yahaye Kalashnikov AK-47 icyubahiro mu ntambara zabaye mu isi yubatswe mu ibanga rikomeye mu rukerera rw'intambara y'ubutita Avtomat Kalashnikov mu 1947 niyo yabaye intwaro rusange ku musirikare wese w'umusoviyet mu ntwaro nto zitwazwa gukobera kwayo kimwe n'ubushobozi ifite bwo kwica byayigize imbundi ihambaye mu kinyejana cyose cya 2020 kugeza ubu Avtomat Kalashnikov AK-47 ingaruka zirimo no kutumvikana byakuruwe n'ibihe by'intambara y'ubutita byateye icuruzwa ry'iyi ntwaro ku rwego rwo hejuru mu mateka y'isi zirakwirakwira ibice byose by'isi ingabo za leta zunze ubumwe za amerika aho zabarizwaga hose mu ntambara zo muri iyo myaka zagabweho ibitero hifashishijwe iki gihangano gishya cyari kigiye guhindura isura y'imbunda n'urugamba hariho hose nyuma y'imyaka bisaga kimwe cya kabiri cy'ikinyejana ihimbwe AK-47 n'ubu n'imbunda iteje ibibazo n'igitinyiro gihambaye hakurikijwe n'umubare w'ibitero ikoreshwamo birimo iterabwoba mu bice byose by'isi kimwe ubujura cyangwa ubundi bwicanyi Kalashnikov AK-47 iyi mbunda ubuhamwe irafatwa nk'igikoresho gihambaye cy'ubwirinzi urugamba n'intambara zifite ishingiro ry'abanyaryo ritumvikana cyangwa ritavugwaho rumwe ubutegetsi n'igisirikare mu bihugu by'ibihangange bayibona nk'ikimenyetso gikomeye cy'ibikorwa by'iterabwoba ariko ibyavugwa byose nta nubwo ubu mu bihugu byinshi AK-47 ifatwa nk'intwaro y'igisirikare gusa henshi ni nk'igikoresho gisanzwe cy'ubwirinzi no kwigumura rimwe na rimwe yinjiye mu mico y'amoko n'abatuye ibice bitandukanye hirya no hino mu isi henshi ni igicuruzwa nka telefone cyangwa ibindi bikoresho bisanzwe mu gukurikirana ishusho y'ubwamamare no gukwirakwira ku bwoko bw'imbunda mu isi cyangwa ngo wumve agaciro ihabwa mu ntambara n'ibikorwa bitandukanye mu isi kuko idakoreshwa mu ntambara gusa urasanga ibimenyetso byayo hose mu mateka y'isi uratangira ubona ishusho itarimo andi mabara umukara n'umweru ya nyakwigendera Salvador Allende muri za 70 wambutse indorerwamo yambaye ku maso rimwe rifunze yiteguye kurekura urusaso rwa AK-47 yaramaze kwakira nk'impano ya Fidel Castro wa Cuba Salvador Allende yari perezida wa Chili iyi mbunda umusangirangendo w'umusosiyaliste yaramaze kuyimuha nk'ikimenyetso gikomeye cy'amahame bahuriyeho yari yanditseho ngo kuri wowe Salvador ivuye mu maboko y'umusangirangendo umuvandimwe mu ntambara Fidel byari mu bihe Fidel Castro yasimbukaga ibice bidashira by'intasi z'Abanyamerika impano ya Kalashnikov cyari ikimenyetso ngo bahuriyeho mu rugamba rwo gukumira Abanyamerika n'amahame yabo muri Amerika y'epfo gusa n'ubundi mu 1973 ntibyabujije ko Abanyamerika bagira uruhare mu guhirika ubutegetsi bwe nyuma hari ibindi bimenyetso byaje kugaragaza ko ubwo General Pinochet yegeraga ingoro y'umukuru w'igihugu muri iri hirikwa ry'ubutegetsi ako kanya Salvador Allende ngo ahise yegura AK-47 yahawe na Castro yinyuza urusaso mu mutwe ikwirakwira ry'imbunda urarisanga hose nyakwigendera Saddam Hussein imwe mu mafoto azwiho cyane acigatiye AK-47 ye bwite yamuhoraga iruhande yari ifite umwihariko wo kuba yarongereweho chrome iyirinda ingese cyangwa ikindi cyose cyayonona yayimenyekanyeho cyane mu ntambara ya Iran na Iraq twerekeje muri Afrika imitwe myinshi y'inyeshyamba kimwe n'intambara nyinshi zibaho n'ubu ku mugabane AK-47 niyo mbunda yiganje mu biganza by'abarwana Kalash nk'akabyiniriro bayiha ni ikimenyetso cy'ubwigenge bwa Mozambique ishushanyije mu ibendera ry'igihugu ni ishema n'icyubahiro iki gihugu giha uwahimbye imbunda nk'iyi ihendutse cyane kandi ifite ubushobozi buhambaye bwo gukora intambara ikaba intashyikirwa mu mitwe yakoze ibikorwa byagejeje Mozambique ku bwigenge mu 1975 uko niko Kalashnikov AK-47 yinjiye mu muco n'amateka bya Mozambique na Guatemala nibyo bihugu byonyine ku isi bifite amabendera ashushanyijemo imbunda nubwo hari andi mabendera menshi ashushanyijemo izindi ntwaro akenshi za gakondo kuva mu Burusiya aho iyi mbunda ifite inkomoko igafatwa nka kimwe mu bihimbano by'Abarusiya byakoze amateka ahambaye kugera mu ibendera rya Mozambique n'urugendo rugaragaza ubwamamare bwa Kalashnikov aha AK-47 isingizwa nk'itica ahubwo nk'igikoresho cyazaniye rubanda agakiza n'ikimenyetso gikomeye cy'ubwamamare buhambaye bw'iyi ntwaro abandi bise ahubwo a mass destruction weapon bakayishyira mu ntwaro kirimbuzi nubwo atari cyo cyiciro ibarizwamo habiturutse ku bwinshi bw'amasasu yayo yambuye ubuzima kuva ihimbwe Kalashnikov AK-47
urayisanga mu ibendera ry'umutwe w'abarwanyi ba Hezbollah muri Libani. Iyi mbuto ishushanyije mu ibara ry'icyatsi hagati mu gitambaro cy'umuhondo n'interuro igira iti: mu by'ukuri ishyaka cyangwa uruhande rwa Allah nirwo ruzatsinda. Allah na AK-47 ku ibendera rimwe. Kurundi ruhande ni ubwamamare bw'iyi mbunda, ariko ku mutwe nka Hezbollah wa mahama karishya ya Islam, intambara n'ubundi iri mu izina rya Allah. Gukwirakwira no kwamamara kw'iyi mbunda bifite imvano mu mateka yabanje kimwe na politiki mpuzamahanga hakurikijwe uburyo ibihugu byagiye byishyira mu matsinda ashingiye ku mahame ya gikapitaliste na gikomunisti. Uruhande rw'abakomunisti nirwo rwayikwirakwije mu isi. Ibihugu by'abasoviyeti mu ntambara y'ubutita byahise byoherereza Korea ya ruguru ubuhanga bwose bwo kubaka izi mbunda, hagamijwe kubafasha kuzikwirakwiza ngo zihagarike abanyamerika n'amahame yabo muri ibyo bihe. Korea ya ruguru nayo yagize uruhare rukomeye cyane mu gukwirakwiza AK-47 mu bice byose by'isi. Muri Korea ya ruguru, ibikuta by'amazu menshi kimwe n'ibibumbano ku mihanda n'amasangano hagaragara amashusho menshi harati ibigwi by'iyi mbunda. AK-47 ngufi cyane ya Osama bin Laden nishushanyije muri mize y'ibiro by'ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika CIA ku cyicaro gikuru cya Langley, igashushanya urugamba batangije rwo kurwanya iterabwoba mu isi. Ikaba n'ishusho ishushanya amahame akarishye bemeza ko bin Laden yatije umurindi bikaze mu bikorwa by'iterabwoba. Osama bin Laden ubuzima bwe bwose n'intambara yarwanye agaragara akikiye cyangwa iruhande hegetse y'imbunda, guhera ku ntambara yagize mu ruhare muri Afghanistan bakumbira abasoviyete. Kiba yakiriye kalashinikov zitabarika ziva ku kanya mu bihugu by'abasoviyete mu gihe cy'intambara y'ubutita, na n'ubu niyo mbunda izwi ikoreshwa n'igisirikare cy'impinduramatwara cya Kiba. Nta na rimwe mu mateka y'isi amashusho ya Fidel Castro abanguye kalashinikov mu kirere kimwe n'ibihumbi by'ingabo ze yasibangana, byose bikomeza kwamamaza imbunda iteye itya. AK-47 uretse ibigwi by'imbunda mu ntambara zo kwibohora mu bihugu bitari bike cyangwa urugamba rwagejeje ku bwigenge bw'ibindi bice n'ababituye ukarenzaho n'abakizirindishije inkiko zabo magingo aya, n'imbunda igaragara kenshi no mu bikorwa by'iterabwoba hirya no hino mu isi, ikagaragara no mu biganza by'udutsiko tw'amabanda ahambaye. Bitangaza nk'ubu kubona mu mashusho azwi kurusha ndi kuri Charles Taylor wahoze ari umuyobozi w'inyeshyamba akaza kuba perezida wa Liberia, agaragara nawe kalashinikov mu kirere arata ibigwi byayo itamuvi iruhande, cyangwa amafoto ya mama yagaragaza umuyobozi w'itsinda ry'abacuruzi b'ibiyobyabwenge muri Mexique Ramiro Pozos Gonzalez akikijwe na AK-47 ziteye zahabu. Ni intwaro yifashishwa kenshi mu bwicanyi n'urugomo byo ku rwego rwo hejuru muri Amerika y'Amajyepfo nko muri Colombia. Iyo ubona amashusho y'amabi atabarika muri iki gice cy'isi, kugira ubwo umucuranzi Cesar Lopez afatiye umwanzuro wo gukora gitari zikoze mu ishusho ya Kalashnikov, hagatangizwa ibikorwa byo gukangurira urubyiruko gufasha hasi y'imbunda ngo rugane ishuri n'ubuhanzi mu cyiswe Rifle Stand Guitar Project cyashyigikiwe cyane n'umuryango w'abibumbye. Byose bigaragaza ku rundi ruhande amabina yakoreshwa imbunda nka AK-47 yanyanyagijwe isi yose. Tuvuye ku bwamamare y'imbunda ifite mu isi, AK-47 yazanye impinduramatwara zihambaye no muri tactique za gisirikare kirwanira ku butaka guhera mu ntambara ya kabiri y'isi kugeza ubu. AK-47 yafashwe n'abarwanyi batandukanye nka kimwe mu bikoresho bihambaye by'urugamba mu isi. Ubu ni igicuruzwa gihambaye cyamamazwa kikanacuruzwa n'ibigo bitabarika by'ubucuruzi mu bihugu byinshi, ndetse Kalashnikov yahimbwe mu moko atabarika. Bamwe bazikora bafite uburenganzira bw'uwayihimbye, abandi ntabwo bafite. Ariko n'imbunda ikorwa mu buhanga budahanitse cyane mu gihe ubushobozi ifite bwo kwica no gukora intambara bwo buhanitse cyane, ikaba n'imwe mu mpamvu ariyo mbunda igaragara hose mu isi kurusha izindi. Uburyo yakwirakwiye igakorwa na benshi mu buryo butagoranye cyane, kandi benshi barazikora bakanazicuruza mu ibanga. Ibi byose bikayishyira mu mitwe y'inyeshyamba n'abashaka gutangiza intambara igihe cyose, bikongeraho uburyo ikozemo bituma iramba cyane kutagwa ingese no gukomeza gukora ahantu hose. AK-47 mu matangazo yamamaza igaragara mu igerageza irasira munsi y'amazi, uwibiye mu mazi ava amakurura imbarutso ikarasa bitagoranye, igashyirwamo ibyondo n'umucanga ariko igakomeza gukora, ikajugunywa mu butita cyangwa hashyushye nk'itanura ariko igakomeza n'ubundi gukora, igakorwamo ikiraro cyambukirwaho cyangwa igahanurwa ku burebure buhanitse ariko ntishwanyagurike. Ikwirakwira ry'iyi ntwaro riyishyira ku mwanya wa mbere w'imbunda zinyanyagiye imihanda yose y'isi, kuko zimwe zakwirakwijwe mu bihugu nta kiguzi kugeza ubwo ishobora kugurwa amadolari adasaga 20 muri Afurika, ikifashishwa n'abashumba baragiye inka zabo cyangwa abahigi n'abandi bashaka kwirinda niyo baba batari abasirikare. Mu bihugu bitari bike muri Afurika haboneka imitwe y'inyeshyamba mu byaro, abahinzi bakitwaza AK-47 bagiye guhinga cyangwa abana bakazitwaza bagiye kuvoma, abagore b'abasivile bakaziheka nk'abana babo mu mugongo ndetse n'ibindi. Ariko iyi ni imwe mu mbunda n'ubu zihambaye ku rugamba rugezweho. Ntabwo ari imbunda gusa, ni n'indi gicuruzwa cyamamazwa bikomeye nka telefoni n'ibindi bitandukanye, igahimbirwa n'indirimbo zisingiza ubwiza bwayo niba ari ubwiza koko. Imwe mu ndirimbo zamamaye cyane zahimbiwe Kalashnikov AK-47 ni Boom Boom Kalashnikov ya Goran Bregovic, irati ibigwi by'iki gihimbano cy'Abarusiya cyamamaye kurusha ibindi mu isi. AK-47 ni igihimbano cya nyakwigendera Lieutenant General Mikhail Timofeyevich Kalashnikov, yapfuye mu kwa 12 mu 2013, akomoka mu muryango w'abanyacyaru b'abahinzi. Yaje kujya mu gisirikare ari umwe mu basirikare basanzwe barasira ku bifaru, yaje guhimba AK-47 rwagati mu ntambara ahinduka umwe mu bahimbye intwari ihambaye.
yarwanye intambara zitabarika uhere mu kinyejana cyose gishize kugeza ubu mu kwa 1998 mu Burusiya Mikhail Kalashnikov utarigeze akunda kugaragara mu itangazamakuru yatanze ikiganiro agaragaza uburyo itari nzira imworoheye kugira ngo agere ubwahimba imbunda nk'iyi ikoreshwa n'isi yose da kagda ya bu yonashe ngira umwana muto cyane ndakubwira ko nta bwoko bw'ingufuri nimwe ntafunguye ngo ndebe ibyarimo imbere n'uburyo byakoraga nari mutari ko nkunda cyane amamashini n'uburyo akora ariko mu cyaro nkomokamo ntibyashobokaga ko hari icyo nakwiga kuri iyi ngingo y'amamashini n'ibindi bikoresho ubwo yinjiraga mu gisirikare mu 1938 byahaye Kalashnikov uburyo bukomeye bwo gushyira mu bikorwa inzozi ze zo kwiga imikorere y'amamashini n'ubukanishi bya gisirikare bimuha ubumenyi bukomeye mu gisirikare yakoze ubushakashatsi buhambaye ku mavuta y'ibinyabiziga gukanika ibifaru no kubyubaka Mikhail Kalashnikov wari ukiri muto kandi atarabonye n'imyitozo ihagije ya gisirikare ibiyirinze ko byamuca intege avugurura kandi ahimba ibikoresho byinshi cyane bya gisirikare wumvise Kalashnikov AK-47 wakwibwira ko ariyo ntwaro yonyine uyu Murusiya yahimbye oya mu ntwaro zitabarika Mikhail Kalashnikov yahimbye nibyo muri izi zigendanwa zikoreshwa n'abasirikare barwanira ku butaka AK-47 ni indashyikirwa ni nayo yamamaye kuko ikoreshwa ku isi yose ariko kandi Kalashnikov yahimbiye igisirikare cyabo ibikoresho bitari bike mu by'ibimodoka by'intambara ariko ahimba n'amoko 15 y'imbunda zigendanwa zirimo nyine iyi AK-47 AKM AK-74 AK-101 10-2 10-3 10-4 10-5 AK-12 RPK-74 PK PKM PKP cyangwa na za Saiga semi-automatic rifle buri mwe n'umwihariko wayo ubwe yari uruganda kandi yahaye igisirikare cy'abarusiya Red Army amahitamo mu ntwaro zitabarika imbunda nyinshi Mikhail Kalashnikov yahimbye zafashije General Gogi Zhukov kugamburuza abayapani zigota abadage zirinda Moscow zinafata Berlin n'abanazi barumirwa Mikhail Kalashnikov guhera ku gihe cy'abasoviyete kugera ku Burusiya bw'ubu ni ishema ry'igihugu cye akanaratwa n'abarwanishije imbunda ye AK-47 mu bice byinshi by'isi uburyo umusore muto nk'uyu yazanye ubuhanga bwo guhimba ibikoresho bya gisirikare mu gihugu cye byamuhaye umwanya w'icyubahiro mu gihe gito cyane yaramaze guhura n'abayobozi bakuru b'ingabo barimo n'intwari z'abarusiya nka General Zhukov bose bamusabaga gutyaza ubwenge agakora imbunda zirenze kuri zitwazwaga n'umwanzi aho yaza aturuka hose ibi byamuteye umurava n'abarahimba koko komandoshi eto okruga Georgi Konstantin Zhukov nakiriwe n'umuyobozi mukuru Gogi Zhukov yateraga ijisho ku bikoresho bishya nabaga nahimbye akambwira atari ko buriya ntiwabiha izindi ngufu kurushaho nari agasore gato cyane nkasubiza nti nibyo generali ubu ndahita njyana mu ishuri rikuru rya gisirikare aha ni naho nakoreye ibindi bikoresho bihambaye abarusiya bazwiho cyane kubika ibanga ku bihimbano byabo ku buryo bigeze ku bya gisirikare byo biba akarusho hakurikijwe amoko y'imbunda Mikhail Kalashnikov yahimbye nta kabuza nk'uko bivuga ngo hari n'ibindi bihambaye bishobora no kuba bitarashyizwe ahagaragara cyangwa ngo bimwitirirwe ariko reka dusubire inyuma turebe n'icyateye Kalashnikov guhimba imbunda yamamaye cyane mu isi akiri muto mu gisirikare ku ipeti rya sergent mu ntambara yaje guhabwa igifaru yari ayoboye ariko aza gukomerekera bikomeye mu rugamba rwo mu majyepfo ya Moscow ajyanwa mu bitaro yashoboraga kwibuka neza uko urugamba rwari ruteye n'imbunda yabonanaga abadage nta mahitamo abarusiya bari basigaranye uretse guhimba ubwoko bushya bw'imbunda kandi zirasa amasasu menshi cyane mu kanya gato ati abasirikare hafi ya bose b'abadage bari bafite imbunda nto zirasa amasasu menshi icyarimwe kandi batanitaye ku mubare w'amasasu barasaga icyo babonaga kinyeganyega mu buryo badashira amakenga cyose bagihurizagaho urufaya ako kanya bakamisha amasasu muri buri gace bakekaga ko hari abarusiya ibyo byadushenguye umutima nk'abasoviyete nanjye ndimo kandi rwari urugendo atangiye rwamugejeje kuri AK-47 Mikhail Kalashnikov hari ibyo yize yagendeyeho kugeza ashizemo umwuka all that is complex is not beautiful and all that is useful is simple this is my whole life motto hari igitabo nasomyemo ubanza ari na gitagatifu ibintu byose byitwa ko bihambaye bikozwe mu buryo buvangavanze si byiza na busa naho iby'ubwiza buhambaye bikozwe mu buryo busanzwe butagira n'ibikabyo ni ikivugo cyanjye ubuzima bwose mu 1946 Kalashnikov yahise ashyira modele ye ya mbere ahagaragara irageragezwa nyuma y'umwaka umwe yitwa Kalashnikov Assault Rifle Model 1947
Mikhail Kalashnikov yaramaze guhemba intwaro yafashwe nk'ishema rya Barusiya bari bamaze kubona ikibafasha guhangana n'Abadage ariko yayimurikiye isi iyi mbunda irakwirakwira kurusha izindi zose zabayeho abayirata ibigwi abayiha n'utundi tubyiniriro birahagije kuyita Kalash tuvanyeho amabi atabarika yakozwe hifashishijwe imbunda AK-47 nyuma y'ubwamamare buhambaye mwisi Mikhail Kalashnikov yababajwe cyane n'igihe byavugwaga ko iyi mbunda atari igihimbano cye cy'umwimerere ngo yayikopeye kuri Stam Gevars z'Abadage umujinya waramwishe arabihakana cyane no yashitayeje oya mugomba no kureba uburyo iteye ariko mureba uko isa ikora mu buryo bwihariye nta kihuriyeho n'imbunda z'Abadage ni ikintu gishya ndabyizera iyi mbunda ikoze mu buryo budafite ibikabyo byinshi kandi niyo kwizerwa kurusha iz'Abadage nicyo nayivugaho iprostate AK-47 ni intwaro Kalashnikov yakoze icyo gihe ihuye neza neza nuko abarusiya bayishakaga mu rugamba n'Abadage mu ntambara ya kabiri y'isi nubwo uyu munsi intambara zirwanwa haba kure mu byaro n'imijyi usanga AK-47 ariyo mbunda yiganje mu ntoki z'abarasa yabanje gukorwa mu ibanga rikomeye bwikoreshwe n'abarusiya bayihimbye bayikeneye ku buryo abazikoraga bamwe batari bemerewe gusohoka mu gihugu cyangwa ngo bebere ko bazi naho zikorerwa no ku rugamba abazitwaraga icyo gihe bazigendanaga mu mifuko zihishe zikagaragara batangiye kuzirashisha gusa kugeza ubwo intasi za mbere z'ibindi bihugu zabonye imbunda bwa mbere mu 1956 abarusiya nabo bagowe cyane no kubona izihagije kubazikenera muri za 1951 haje gushakishwa ubundi buryo bemera no guhibanga ryo kuzicura bamwe mu nshuti zabo isi yose biza kurangira ababishoboye biborohera kuzicura baba bafite uburenganzira bwa zihimbye cyangwa ntabwo bafite ibihugu byari inshuti z'Uburusiya nk'Ubushinwa muri iyo myaka ubwo bamaraga guhabwa n'Abarusiya ubuhanga bwo kubaka izi mbunda barazikwirakwije ndetse barazicuruza ibi byarakaje cyane Kalashnikov muri rusange byagaragaraga nk'impano yacu ku bihugu by'abavandimwe by'umwihariko ariko Abashinwa baje hano ngo batwigireho abashakashatsi bacu bakajya mu Bushinwa kubafasha none rebo ubura Abashinwa baracuruza igihimbano cyanjye isi yose nta n'isoni bafite muri izi ntambara zose byari bibujijwe cyane ku musirikare wese w'umunyamerika kujyana AK-47 ku rugamba kuko ngo byashoboraga guteza ikibazo gikomeye cyo kuraswa na bagenzi be bamwitiranya n'umwanzi cyokora ahantu nko muri Vietnam abasirikare b'abanyamerika nabo nta yandi mahitamo bari bafite habo mu mitwe kabuhariwe nk'aba Rangers na Navy Seals nizo bakoreshaga cyane ko ahantu nk'aha M16 zabo zahuraga n'ibibazo bikomeye byo kwanga kurasa nyuma yo kujandikwa mu mazi n'ibyondo mu ntambara nk'izi ahitabazwaga imbunda yahimbye Kalashnikov ntiyabuze guseka abanyamerika namenye neza M16 zigihimbwa ibyazinduweho byose ndabizi mu buryo byakozwe ibyo byose mbifite aha mu mutwe ariko intege nke cyane z'iyi mbunda y'umusirikare w'umunyamerika nuko yagutenguye igihe icyo aricyo cyose yari AK-47 ihanganye na M16 y'abanyamerika aha yabivuze yirata cyane ku banyamerika uko abanyamerika bahinduraga ubuhanga bwa M16 yabo ni nako abarusiya nabo bahinduraga Kalashnikov mu 1977 bahise bakora nabo AK-74 intambara y'ubutita intambara zakurikiyeho haba muri Vietnam cyangwa muri Korea izi zakwirakwije Kalashnikov AK-47 ku mpande zahanganye n'abanyamerika karahava aba nabo bazikwirakwiza isi yose gusa AK-47 mu ntambara yo muri Vietnam niho yakuye ubwamamare bwo gukomera no kubindashyikirwa ku rugamba aho rwabera hose imenyekana nk'intwaro idakangwa n'ibyondo ubushyuhe ivumbi cyangwa amazi n'ibishanga hatitawe ku guhanagura no koza bya buri kanya byageze mu 1949 byonyere mu bihugu 55 bamaze gucuruza ibarirwa muri miliyoni 50 kugera ubwo AK-47 n'izindi zayikurikiye zigurwa ku giciro kiri hasi cyane y'amadolari 50 mu bihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara intambara zirwanwa n'aka kanya zose zigaragaramo igihangano cya Mikhail Kalashnikov intambara zishingiye ku moko n'amadini guhirika ubutegetsi n'ibyaha bikomeye by'intambara birimo no gucigatisha abana bato izi AK-47 byakwiye isi iyi mbunda bamwe bayigaragaza nk'intwaro y'icyaha mwisi ahandi bayifata nk'igikoresho ntakikirwa gikwiye ikuzo no kuratwa mu ntambara zo kwibohora no kwikiza umwanzi mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika AK-47 ni imbunda ifatwa nk'icyago cyagwiriye isi intwaro n'igikoresho cy'iterabwoba mwisi imbunda y'amabandi n'abicanyi intwaro bigoranye kugenzura ikwirakwizwa n'icurwa imbunda icurwa n'ababishoboye bose ikagurwa n'isi yose hatitawe ku mamiliyoni ya za Kalashnikov z'amoko menshi ziganywe ubu zicuruzwa isi yose ntabwo Mikhail Kalashnikov yigeze akirangwa b'umuherwe ntiyabyungukiyemo mu buryo bw'amafaranga ariko ni intwari iratwa mu Burusiya ku buryo ibihembo n'imidari yambitswe tutabirondora muri iki kiganiro
ku isabukuru ye y'amavuko ubwo yuzuzaga imyaka 75 Perezida Boris Yeltsin ubwe yamwambitse umudari w'icyubahiro ahabwa ni peti rya Major General Kalashnikov uyu mugabo yakiranywe icyubahiro ubwuzu n'amashyi mu birori bitabarika ariko imbunda yahimbye nimwe mu mashini zihambaye zo kwica yasigiye isi byumwe hariko muri Afrika ijanisha n'irinini cyane abishwe n'amasasu y'iyi mbunda haba mu ntambara cyangwa mu rugo mu rwarirwo rwose mu bihugu bitandukanye bari ku kigero kiri hejuru cyane kurusha indi yariyo yose mu ntwaro zigendanwa umurage umurusiya Mikhail Kalashnikov yasize n'uwuhe we nyuma y'ibi byose yifuzaga ko abantu bamufata bate ati Sindi mu batekereza ko imyanya n'ibihembo hari icyo bimaze kinini sinshaka ko hari abazavuga ko napfushije ubuzima bwanjye ubusa cyangwa se ubw'abandi nifuza ko abantu bamvuga neza bati imirimo ye yafashije igihugu cyamwibarutse abatari bake bakoze imishinga n'ubushakashatsi ku ntwaro ibisasu ibiturika n'imbunda bahimbye bagiye gupfa babyicuza bikomeye nyuma yo kubona ingano y'abambuwe ubuzima hifashishijwe ibyo bahimbye Alfred Nobel umuhanga mu butabire ukomoka muri Sweden yahimbye intambi mu 1987 ubuhanga yazanye ngo bwifashishwe mu guturitsa imisozi hacu kurwamba buye y'agaciro no gushinga ibikorwa remezo ahari ubutumburuke buhanamye bwaje gutezwa imbere buvamo ibisasu bihambaye byanifashishijwe mu ntambara ubwe yigeze kwivugira ko azi neza ko hari urupfu rw'amamiliyoni menshi y'abantu mu isi bazize ibyacuzwe mu buhanga bwe mu kwicuza kwe mu 1995 ahitamo gushinga ibihembo byamwitiriwe kandi bigenerwa abahambaye kurusha abandi mu isi ariko bakoze ganisha ku mahoro n'iterambere ry'ikiremwa muntu Nobel Prizes Sir Joseph Rotblat umunyapolonye w'inzobere mu bya nucléaire waje guhabwa ubwenegihugu bw'Abongereza yitaburiyeho imyenda aricuza bihambaye amaze kubona iki bisasu kirimbuzi we na Robert Oppenheimer bacuze muri Manhattan Project byakoreye abayapani ariko nyuma ubuzima bwe bwose abuharira imishinga yo gusenya intwaro kirimbuzi mu isi abiherwa n'igihembo Nobel cy'amahoro mu 1995 Richard Gatling niwe wa mbere wahimbye machine gun irasa mu buryo bugezweho bwo gusukiranya ibisasu byinshi cyane icyarimwe ajya kuyihimba hagati mu ntambara zo mu mateka yabanje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ishingwa ryazo Dr. Gatling yumvaga hari icyo yaraje gukiza ati njye niyumvishaga ko bishingiye ku muvuduko iyi mbundi izagira siraho yakora akazi k'abasirikare nibura ijana ubwo abasore benshi bakabura akazi mu gisirikare bagasubira iwabo bityo n'umubare w'abarwana ukagabanuka indwara n'amabi y'intambara ntibigere ku mubare munini w'abantu siko byagenze ariko Gatling yahise noneho avana ubwenge bwe bwose mu guhimba ibikoresho bya gisirikare abigira indahiro arabizinukwa abonye icyo machine gun yaramaze guhimba yakoreshwaga aricuza cyane arivuma ahita yigira mu byo guhimba imiti ateza imbere ibijyanye n'amagare n'ibindi bikoreshwa mu ngendo ariko anamenyekana nanone ku guhimba seed drill imashini zibiba zikanatwikira imbuto mu butaka biteza imbere ubuhinzi Comrade Rogman muri za 80 uyu yafashije FBI guhimba weapon grade paper spray zikoreshwa mu mazi aryana nk'urusenda mu maso zagiye zifashishwa mu gutatanya bigaragambya ni igikorwa cyamubabaje cyane aricuza nyuma ubwo yabonaga uburyo abapolisi bazikoreshaga ati abigaragambya n'abapolisi iyo mbareba sibyo bintera ishavu nterwa intimba noneho n'urubanza nzacibwa n'umwana wanjye muto mu gihe kizaza asaba uburenganzira bwe agasuka izi nsenda mu maso none se wahimbye Kalashnikov AK-47 we nta mutima yagiraga impamvu nanone yatumye ayihimba se ko yafashije igihugu cye imbunda yahimbye ikabuhora bamwe ikaboha abandi dore ibyo we asa n'uwicuza bikubiye mu nteruro zitari nyinshi ni iki byamarira umuntu gutunga iby'isi yose ariko agatakaza roho ye ikibazo cyo mu isezerano rya kera muri Bibiliya gisa n'icyashegeshe cyane Kalashnikov nubwo abandi bataburaga kumurema agatima na wakihagararaho mu minsi ya mbere yabanje kugaragaza ko aticuza na gato ku mabi yose akoreshwa iyi mbunda ati icyo nari ngambiriye ni ukurinda imbibi z'igihugu cyambyaye si ikosa ryanjye niba AK-47 ikoreshwa ikanateza ibibazo mu bice bitari bike by'isi ntabwo njye wayihimbye wabimpora bibazwa abanyapolitike baho ibyo bibera ku myaka 91 asatira urupfu Mikhail Kalashnikov yabaye umukristo arabatizwa umutima waranze aricuza ariko ajyana mu mva ye ibibazo yabajije imana nawe icyo yamusubije cyangwa ibivugaho ntawe ukizi ubu mu ibaruwa yoherereje umuyobozi mukuru wa kiliziya y'aba orthodoxe patriarche wa Moscow Cyril wa mbere hari mu kwa gatanu mu 2012 Kalashnikov yaranditse ati roho yanjye ishengurwa n'intimba idashira nkomeza kwibaza ikibazo ntabonera igisubizo ubuzima bwose imbunda nahimbye niba yarahitanye abantu benshi mu bice bitandukanye by'isi ubwo bivuze ko njye Kalashnikov umukristo wizera w'umuorthodoxe urupfu rwabo ruri ku mutwe wanjye uko nkomeza kubaho ni ikibazo gikomeza kwica urubozo ubwonko bwanjye nka nibaza ngo kuki uhoraho yemeye guha umuntu ibyifuzo bitindi irari ubusambo no kwigwizaho imitungo n'amafaranga kimwe no kurenganya abandi
umugaragu w'Imana Mikhail Kalashnikov. Uyu mugaragu w'Imana nkuko yiyita wahimbiye isi Kalashnikov AK-47 ikaza kugenda ivugururwa muri modele nyinshi zakurikiyeho nubwo urubanza rwewe arushyira mu biganza by'Imana ari wowe wabaza ibyo yapfuye yibaza wamubwira iki ukenyandikire tubiganireho uretse inyandiko zitandukanye amajwi menshi muri iki kiganiro akomoka mu cyegeranyo cya Craig Hafner Tales of the Gun na hansoreje iki kiganiro mbararikira no kubana natwe mu biganiro bikurikiraho ndiye Alphonse Muhire Munana Islam Shalom.